Gabi byinshi cyane agomba gukora matches zose kuko afite imbaraga infatigable cyane reka turi imbere ya Poli passes cyane vuye kwa Muhajiri Aria Lorenzo Cristiano akereza ko icyari gitego cyiza cyane wow mega pass ndende mega déplacement ariko mega rutanga ariko buryo hagaze neza mu byukuri ni igitego cyiza cyane iyi geste yo kuzamura ibiganza mu byukuri arubaha ekipe ya mugizi uwo ari we ekipe yabereye kapitaine ubwo yanyuze muri apel abonye iyi geste uwo bita ndekwe Felix ku munsi w'ejo ayikora aba yarayikoze ariko ku gitego cya kabiri arabyanga araserebura pasize cyane rero kuva kwa iyo bivuze 11 eliminer neza cyane ariya umuntu witwa mujyanama arahungiye twa rekuraga pase keza cyane imbere izamu